Tubasuhuze mwese inshuti bakunzi mukurikiye One Nation Radio, radiyo ya diaspora nyarwanda. Mudukurikiye muciye kuri wa1 abandi kandi namwe mudukurikiye muciye kuri YouTube channel yacu. Aka kanya turi live ariyo One Nation Radio, ariko kandi nanababwire ko mushobora kudukurikira muciye ku mbuga nkoranyambaga zacu. Kuri Facebook twitwa One Nation Radio, kuri Twitter twitwa One Nation Radio, hanyuma kandi no kuri Instagram twitwa One Nation Radio Official. Mwiriwe mwese neza, nitwa Simeon Muhumuza. Ni ikiganiro twinjiyemo kuri uyu munsi wa none, ukuri iwacu. Turi ku munsi wo ku cyumweru tariki 4 Nyakanga umwaka wa 2021. Ni itariki ya 4 Nyakanga nk'uko mbibabwira, ariko kandi ikomeye ku gihugu cy'u Rwanda, kubera ko buri tariki enye buri mwaka, tariki enye za Nyakanga ni itariki u Rwanda rwizihirizaho umunsi wo kwibohora. Uyu munsi wa none hashize imyaka 27 igihugu cy'u Rwanda kibohowe na FPR Inkotanyi. Nyuma y'imyaka 27 hari intambwe ikomeye imaze guterwa n'igihugu cy'u Rwanda mu bice bitandukanye bigize igihugu, kandi bigaragarira buri munyarwanda wese ndetse n'amahanga. Niyo mpamvu mu kiganiro kuri wacu cya none turi bugaruke ku nsanganyamatsiko igira iti kwibohoranya ko gukwiye kuri buri munyarwanda no kuhi. Nk'uko bisanzwe muri iki kiganiro murabizi ko tuba turi kumwe n'abatumirwa batandukanye badufasha gusesengura neza ingingo tuba tugiye kugarukaho. Kuri munsi wa none turi kumwe na Honorable Ambassadeur Werarise Gasamagera, na Ambassadeur w'u Rwanda muri Angola, ni naho tuvugana aherereye kuri ubu ngubu. Niba mutwumva neza, Ambassadeur Gasamagera Werarise, tubaye ikaze mu kiganiro kuri wacu cya none. Urakoze Muhumuza, ndabumva neza, urakoze cyane. Turi kumwe kandi na Honorable Dr. Charles Murigande, akaba ari umusesenguzi muri kino kiganiro uri budufashe gusesengura iyi ngingo tugiye kugarukaho. Tukaba tuvugana aherereye mu Rwanda. Niba mutwumva neza namwe, Honorable Dr. Murigande Charles, tubaye ikaze mu kiganiro kuri wacu cya none. Murakoze Muhumuza, ndabumva neza, turi kumwe. Turi kumwe kandi muri iki kiganiro na Madame Ingabire Marie Immaculée, akaba ari umuyobozi wa Transparency International Rwanda. Tukaba tuvugana nawe yaherereye mu Rwanda. Niba mutwumva neza, Madame Ingabire Marie Immaculée, namwe tubaye ikaze mu kiganiro ukuri wacu cya none. Murakoze cyane Muhumuza, turi kumwe kandi ndagira ngo suhuza aba banyacyubahiro turi kumwe muri iki kiganiro rero. Murakoze cyane. Turi kumwe kandi nanone na Bwana Paul Felix Masengesho, akaba ari umunyarwanda uba muri diaspora yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Boston. Namwe tubaye ikaze mu kiganiro kuri wacu cya none, Bwana Paul Felix Masengesho. Murakoze cyane, ndabashimiye kuba mwadutumiye mu kiganiro, kandi nishimiye kuba ndi kumwe n'abayobozi batandukanye ndetse n'ababyeyi. Nkaba nibwira ko tuza kugira ikiganiro cyiza kijyana n'insanganyamatsiko turiho uyu munsi. Murakoze. Murakoze cyane. Nkuko rero nabibwiye abadukurikiye muri iki kiganiro ku nsanganyamatsiko tugiye kugarukaho, reka mpere kuri Ambassadeur Gasamagera Werarise. Ku bwanyu ubundi igisobanuro nyacyo cyo kwibohora gikwiye kuba ikihe? Urakoze Muhumuza. Kwibohora, buriya umuntu yibohora icyari kiboshye. Igihe cyashize, imyaka 27 ishize, igihugu cyacu cyari kiboshywe na byinshi: ubukene, imibereho mibi, akarengane ka hato na hato, imiyoborere itari inoze yahezaga abanyarwanda bamwe. Ikibazo cyari gikomeye cy'ubuhunzi, abantu bari barahejejwe ishyanga badashobora kugira uburenganzira ku gihugu cyabo. Harageragejwe inzira zose zishoboka kugira ngo
babe babasha kugaruka mu gihugu cyabo zirananirana, noneho ndetse no muri rusange kubura ijambo ku muturage, kutagira uruvugiro, kutagira urwinyagamburiro n'icyo gihugu abari bakirimo bakaba bari bafite amahirwe make yashoboka kubera guhezwa kwa bamwe. Kwibohora rero ibyo byose nibyo byateye ukwigobotora ako karengane, iyo mibereho itari ishobotse. Abanyarwanda ari abari imbere mu gihugu ari n'abari inyuma yacyo bagize imbaraga zo gufatanya, zo gukorera hamwe kugira ngo iyo miyoborere y'igihugu ibashe guhinduka. Ntabwo mbigusubije mu ijambo rimwe kuko kwibohora si ikintu wasubiza mu ijambo rimwe, ariko kwibohora kuko byari ngombwa, kuko igihugu cyari kigeze aho abenegihugu batakiyumvamo, ukuyeho bamwe bari bafite uko bihariye ibyiza byacyo. Numva mu magambo arambuye ariko nasobanura kwibohora n'impamvu yabiteye mu myaka 27 ishize. Yego, urakoze cyane. Hanyuma nshobora kugira amatsiko wenda nkababaza nti ubundi iyi tariki ya 4 yigeze ni iki gikunze kubagaruka mu mutwe, Ambasaderi Gasamagera? Mbona itariki ya 4 nk'isohozwa nanjye kuvuga ngo ry'ikiragano, ariko reka wenda mbivuge ntyo, Ambasaderi Murigande wari bunyumve neza, ariko n'undi wese wumva icyo nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo ni ukugera ku cyo washatse igihe kirekire, noneho bisa n'uvuye mu nzozi ukabona urakibonye. Igihugu cyari kivuye mu bihe bibi, mu bihe bikomeye, jenoside yakorerwaga Abatutsi, intambara, ibyo byose ingabo za RPF icyo gihe zibikorera icyarimwe. Tugiye tubona iyi tariki ya 4 iryavuzwe riratashye. Ni icyo gihe binyibutsa aho narindi naravuze nti byanga byakunda, ariko noneho birashobotse, iryavuzwe riratashye. Yego, urakoze cyane. Hanyuma reka noneho twerekeze kuri Honorable Dr Charles Murigande. Namwe ntabwo ndi bujye kure nk'ibyo narimbajije Ambasaderi Gasamagera, ariko muri kiriya gihe iyo umuntu arebye amateka agakurikira agaragaza ko bitari byoroshye. Icyo gihe mwebwe mwari bakuru, ndetse kandi amateka agaragaza ko bitari byoroshye habe na gato. Ariko dusubiye inyuma gatoya, ubundi Honorable Dr Charles Murigande, mwari mwizeye koko ko igihugu kizabohorwa? Mu by'ukuri dutangira urugamba rwo kukibohora twari tubyizeye. Njya nibuka umusirikare umwe, ngira ngo icyo gihe sinibuka izina, agomba kuba ari Foruma bari baramubajije kuri BBC cyangwa se kuri RFI, aramubaza bati mbe murabona ibi bintu mugiyemo muzabishobora? Icyo gihe leta ya Habyarimana yari yahuruje abasirikare ba Zaire, division spéciale présidentielle yatabaye, haje Abafaransa, haje Ababiligi. Noneho arabasubiza aravuga ngo umwana ujya iwabo ngo ni nk'umwana, ngo ni nk'uwo bagiye guhamba nta kimugarura. Avuga ati nta kintu cyadutangira gutaha mu Rwanda aho byarangiye, ndetse n'icyajyaga kidutangira icyari cyaratubujije kuba mu Rwanda rwacu rwose gishatse cyatubisa cyangwa se tuzagihitana. Urumva rero twari twizeye ko byanze bikunze urugamba rushobora gukomera
nk'uko byagaragaraga nyine izo ngabo zose zari zahuruye, ariko twari twahagurutse twiyemeje kubohora u Rwanda byanze bikunze. yego. Hanyuma twigeze kuganira n'ubundi mu kiganiro hano kuri One Nation Radio, mutubwira ukuntu icyo gihe mwahisemo kureka akazi kanyu mwari mufite, byari ibintu bitoroshye, ndetse n'aho mwakoraga icyo gihe, niba nibuka neza, mwari mwambwiye ko mwari muri Amerika, uri umwarimu, uhitamo kureka akazi usanga abandi, ariko umuntu yakwibaza izo mbaraga zavuye Honorable Charles Murigande. Urumva icyo navuga, yenda umuntu agiye gusubiza muri makeya kuko sinzi umwanya dufite, ubundi byatwara umwanya muremure. Yego. Imbaraga zavaga mu gukunda u Rwanda. Ari abahagurutse mbere muri 90, bagiye muri 91, 92, 93, 94, bose bahagurutswaga no gukunda igihugu cyabo, bakakirutisha ubuzima bwabo bwite. Kubona igihugu cyawe ko kiruta ibindi bintu byose, usibye yenda kuruta Imana, kuko nta kiruta Imana. Yego. Aho niho havuye imbaraga zabohoje u Rwanda, zabohoye u Rwanda. Aho niho havuye imbaraga zanubatse u Rwanda nk'uko murubona ubu ngubu, ni ugukunda u Rwanda. Yego. Ubwo nanone umuntu ashobora kwibaza, icyo gihe wenda baba muri Amerika, ariko hari abari bari mu Burundi no mu bindi bihugu byinshi bitandukanye. Ni gute abanyarwanda bari mu bihugu bitandukanye babashije guhura bagakorera hamwe bakabohora igihugu? Ibi bintu wenda kugira ngo n'urubyiruko rushobora kuba rudukurikiye muri aka kanya, wenda icyo gihe rutari ruriho, cyangwa se n'abari bato icyo gihe, babashe kubyumva. Ibi bintu byashobotse gute? Ikintu umuntu yavuga, abantu bajya bigisha kuri leadership, hari leadership bita transformative or transformational leadership. Bavuga ko transformation iyo ariyo yose cyangwa se change iyo ariyo yose ntishoboka igihe abantu batari barambirwa ibyo barimo. Igihe utari warambirwa imibereho urimo, igihe utari warambirwa imikorere urimo, ntushobora guhinduka, nta mpinduka ishobora kubaho. Rero ikintu navuga cyatumye iyo mikoranire yose ishoboka, ni uko aho twari turi hose hirya no hino ku isi, twari turambiwe kwitwa impunzi, abandi barambiwe kwitwa abaturage batagira agaciro mu gihugu cyabo, second class citizen. Uko kurambirwa ibyo twari turimo byaduteye kurota indoto y'ibyiza twifuza kujyamo. Bituma rero abantu bashyira hamwe imbaraga zabo zose, bemera gukorana hatitawe kuri background ya buri muntu wese. Abantu baba ibyo twita comrade, donc biyemeje gushyira hamwe, ugahura n'umuntu muri kumwe muri urwo rugamba, ukumva ni umuvandimwe nyine, mbere na mbere ukamufata nk'umuvandimwe utari unamuzi rwose. Hanyuma kubera mufatanije urwo rugendo rwo guhindura amateka y'u Rwanda, rwo kubohora u Rwanda kugira ngo muruganishe aheza mwifuza. Yego. Hanyuma nanone ubwo reka wenda tubivireho rimwe, ntabwo urugamba urwo ari rwo rwose ruba rworoshye aho ruva rukagera, ariko umuntu ashobora kwibaza niba babohoye igihugu, ubundi hari icyo mwari mufite mutangiriraho cyatumye urugamba rushoboka? Urumva, icya mbere buriya gikomera mu kintu cyose ugiye gukora, ntabwo ari uburyo uzagikora, ni impamvu ugikora.
ari bizinesi ugiye gutangira mbere na mbere kugira ngo iyo bizinesi izagire ikigeraho ukwiriye kuba uvuga uti ntangiye iyi bizinesi kugira ngo nkemure iki kibazo. Impamvu ituma ukora ibyo ugiye gukora burya niyo kapitali ikomeye cyane kuruta ibindi byose. Iyo wamaze kumenya impamvu y'icyo ugiye gukora ibindi byose birakurikira. Urumva ntabwo twatangiye urugamba mu ijoro rimwe. Gutekereza kubohora u Rwanda twabitekereje igihe kirekire, yenda mu buryo burorganize. Umuntu yahera muri 79 hajyaho RANU igatangira gukora ibikorwa byo gukangurira cyangwa se ubukangurambaga bw'Abanyarwanda hirya no hino kugeza n'aho ihindutse RPF. Muri urwo rugendo rwo kuva muri 79 kugeza muri 87 kugeza muri 90 hari ubushobozi twagendaga twiyubakamo, ari ubushobozi bw'ibitekerezo, ari ubushobozi bw'imbaraga. Abasore benshi bagiye bajya mu gisirikare, bagira ubumenyi bwo kurwana. Ibyo bintu byose abandi bashaka amaboko, bashaka inshuti aho bari hose hirya no hino, ku buryo urugamba nyirizina rutangiye twari tumaze kwitegura, dufite aho duhera, aho twakubakira. Hanyuma rero aho rutangiriye noneho n'abari bafite gukekeranya batari ku isi ibikino by'abana, aho ntibyaba ari nka bya bindi twajyaga twumva by'inyenzi. Byatumye babona ko bimwe twaganiraga twajyaga tubabwira bagaseka ari ukuri. Bituma rero nabo bahaguruka badutera ingabo mu bitugu, urugamba rurarwana kugeza turunesheje. Murakoze cyane Honorable Dr Charles Murigande. Hanyuma reka tujye kwa Ingabire. Ingabire, uratwumva? Ndabumva neza cyane. Yego, wowe iyo urebye rero uyu munsi wa none, nyuma y'imyaka 27 u Rwanda rwibohoye, urugamba rw'amasasu ntabwo rugihari, ariko se reka mbanze nkubaze mubwire nti koko usanga twaribohoye koko nyabyo nk'uko tubyifuza? Urakoze, ariko unyemerere n'ukuri gusa mbanze nsuhuze Masengesho. Ntabwo namuherukaga na gato, nari mukumbuye. N'abandi turi kumwe ndabasuhuza kandi bose ndabakunda cyane, ariko Masengesho yari afite umwihariko w'uko ntamuherukaga. Yego, twaribohoye pe, gusa ntabwo twarangije urugamba, ariko urugamba rwo rurakomeza. None se dukeneye no kwibohora ubukene, dukeneye no kwibohora ubujiji, ariko byibuze twibohoye akarengane, twibohora ihezwa, twibohora ibintu kandi nabyo byari bikomeye. Wa mugani ngira ngo ba honorables barangije kuvuga mbere yanjye bakubwiye ibibazo byari bihari, ariko buriya wa mwana we kubaho utagira iwanyu kandi hahari ni ikibazo gikomeye. Kuba mu gihugu cyawe utemereye uburenganzira bwose bw'umwenegihugu ni ikibazo gikomeye cyane. Ibyo rero twarabyibohoye kandi turabishimira Imana, tukabishimira n'Inkotanyi, kuko jyewe nibo nemera ko aribo batubohoye. Nari mfite umubyeyi wanjye yajyaga atubwira ngo intambara y'Inkotanyi yarwanywe n'Imana. Ndabyemera kandi nanjye, kuko yashoboraga no kudakunda nyine,
ariko Imana yarayirwanye kandi bishimirwe rwose. So rero nshimire nyine n'abafatanyije n'abashyizeho akabo ngo bayirwanye. Rero ibyo kwibohora byo ngira ngo bizanahoraho, ntabwo njyewe ndi mu bantu bazi ko ibintu bizagira igihe biba nta makemwa, ariko iby'ibanze bizatuma twibohora n'ibindi njyewe nemera ko twabigezeho. yego murakoze cyane Madame Immaculée. Hanyuma reka mpite njya kwa Paul Felix Masengesho. Bwana Paul Felix, nawe ikibazo ni nka kera narimbaje Madame Ingabire, urebye ubona koko twaramaze kwibohora nk'uko tubyifuza? urakoze Simeon, ngira ngo ntabwo ndi bujye kure y'ibitekerezo byatanzwe n'abambanjirije, ariko ndemeza ntashidikanya ko rwose kwibohora intambwe yatewe n'intambwe ndende cyane, ariko kandi nta n'uwareka kuvuga ko kwibohora ari processus. Urugamba nyine rw'amasasu rwararangiye, twabonye igihugu, ariko igihugu dusabwa kugikora muri segiteri zose z'ubuzima. Buri wese akagomba gutanga umusanzu we mu rwego yaba arimo urwo ari rwo rwose, abakuru, abato, abize cyane, abize biciriritse, ingeri zose z'abanyarwanda dukwiye kujya hamwe kugira ngo iyi processus yo gukomeza kwibohora tuyigereho, kuko ntekereza ko iyo witegereje neza usanga ibyakozwe birahambaye, ariko kuko nanone nk'uko ba honorable Gasamagera yabivuze ndetse na honorable Charles Murigande babigarutseho na Ingabire bigarutseho, ntabwo uko igihugu cyononwe n'amateka wakwizera ko mu kanya gatoya twaba tugeze aho twifuza. Turacyafite ibyo twigiraho, ibindi bihugu tureba intambwe byateye, aho byavuye, natwe twifuza kugera kure hashoboka. Urugendo rero ruracyari rurerure, ariko kandi nk'uko byari byavuzwe, nashimangira ko icyakozwe cy'ingenzi kubona u Rwanda guhuza ayo marangamutima ya buri wese no kwicara mu gihugu cye no kumva umuntu yavuga icyo atekereza, umuntu kumva yatanga umusanzu w'uko ashoboye. Iyi politiki yo kuzana hamwe twese ibyiciro byose by'abanyarwanda, ni ukuri ntawavuga ko tutibohoye, twaribohoye. Abenshi twanaraye dutaramye twumva turi mu munezero w'icyo twagezeho. Murakoze. Murakoze cyane. Noneho twongeye dusubiye inyuma gatoya, reka nongere nerekeze muri Angola kwa Ambasaderi Gasamagera, ngira ngo namwe niba nibuka neza ntibeshya, mu kiganiro n'ubundi twigeze kugirana, mwigeze kutubwira uburyo mwafunzwe mu byitso. Ariko noneho reka tujye muri kiriya gihe nk'umuntu wari uri mu gihugu mu gihe inkotanyi zari ziri kubohora igihugu, umwuka wari umeze ute mu gihugu, Ambasaderi Gasamagera? Icyo kibazo mbajije ni kirekire cyane. Mu mashuri baratubwira ngo ujye uvuga ngo guhera iki gihe kugeza iki gihe, kugira ngo ugabanye scope y'icyo ushaka kuvuga. Ariko muri kiriya gihe inkotanyi zari zimaze gutangiza urugamba rwo kubohora igihugu, imbere mu gihugu hari akaga kenshi, kuko regime yariho icyo gihe yashakaga. Ngira ngo mbabarire gato nkurogoye, Immaculée, ngira ngo wakora mute kugira ngo dukurikire Ambasaderi Gasamagera. Yego, mwakomeza honorable Ambasaderi Gasamagera. Urakoze cyane.
navugaga nti imbere mu gihugu hari akaga gakomeye kuko mu gihe iteka habaga hashakwa impamvu yo gutoteza abaturage bamwe abanyagihugu bamwe aribo batutsi noneho impamvu yari ibonetse ite yari ibonetse ko urugamba rushojwe kandi urwo rugamba rugasozwa n'abo bitaga abatutsi icyo gihe simenya ko bari nabo gusa ni abantu bose bari barumvise ako karengane nk'uko Dr Murigande yabivugaga abantu bose bari barambiwe noneho rero kugira ngo ibyo bizaba urwitwazo rwo gufata abantu 8,000 birenga mu gihugu bagafungwa mu buryo bukomeye cyane kandi bubabaje n'abandi benshi batanabazwe muri iyo mibare bagiye baburirwa irengero n'abandi babashije kuba wenda bari bugufi y'inkiko bakambuka bakajya hanze y'igihugu icyo gihe cyari igihe giteye inkeke cyane kirimo inkeke cyane ariko kandi nanone nsubire mu byo ambasaderi Murigande yavuze kurambirwa birakanye iyo abantu barambiwe bashobora no guterura umusozi bakawigizayo rwose kugira ngo bahite icyo gihe cyazanye nanone n'inkubiri y'abanyarwanda imbere mu gihugu bavuze bati rwose natwe turumva turambiwe nibwo hajeho amashyaka atandukanye ngira ngo ibyo byo birajya no mu rwego rwa politiki mpuzamahanga igihugu cy'Ubufaransa gisa naho aricyo cyayoboraga politiki rusange yo muri iki gihugu bari bamaze gusa naho botse igitutu bavuga ati nimwemerera amashyaka menshi icyo gihe rero amashyaka menshi 91 yaravutse muri iki gihugu na mbere hose yari yaratutumbaga ariko noneho yarahawe rugari ayo mashyaka rero nayo abantu baratinyuka bayajyamo bajya hanze baratangira barakora ndibuka rwose ko hari n'ikintu nakwita n'ubushotoranyi bw'abantu bari barambiwe bajyaga batatinyaga kujya mu muhanda bakavuga bati rwose bati kino ninavaho impundu zizavuga nta wagatekereje ko ibyo wabivuga ukongera ukarara mu Rwanda ariko byarakoze icyo gihe no kubera iyo global context abantu bari barimo n'abantu babireberaga hanze ariko noneho ngarutse cyane cyane ku batutsi batotezwaga mu gihugu imbere hari abantu benshi bapfuye ngewe najya menya naho abantu bajya kuvuga imibare bayivana kuko nge nibaza ko igomba kuba inarenga habaye iyicwa ry'abatutsi mu Bigogwe muri za Kibirira muri za Bugesera ni ibintu byabaga buri munsi uko habaye izo za mitingi z'amashyaka habaga inyerezwa ry'abantu ntibamenye irengero ryabo habaga abantu bapfaga gusuka mu gitondo ukabyuka ugasanga abantu intumbi zigaramye aho ngaho mbese cyari igihe wabonaga kitari kugwa amahoro ubutegetsi bwariho icyo gihe ntabwo rero njye mbona ko ari n'ukundi byari kugenda inkotanyi zitangira urugamba rwo kwibohora nta kundi byari kugenda n'izari no gusubira inyuma ngo bikunde kuko icyo gihe iyo zisubira inyuma igihugu cyari gusenyuka ubwacyo ni amahire rero ko zabashije gutangiza urwo rugamba kandi n'umugambi n'intego zari zifite kandi zumvikana zikabasha kugerwaho n'ubwo ikiguzi cyabyo cyabaye kinini cyane ariko byagezweho ubu uyu munsi tukaba tuvuga ko turi mu Rwanda rubohoye ruzima turebe imbere twubaka igihugu cyacu yego hanyuma rero bageze i Kigali cyangwa se mu Rwanda urugamba rutangiye ambasaderi Gasamagera muri icyo gihe wowe watubwira wiyumvisha ute umuntu wari uri mu gihugu wabonaga koko urugamba bari burutsinde ni ikibazo cyangwa ndakubwiza ukuri iyo ufite intego wemera nta na rimwe ushobora gushidikanya kuko iyo ushidikanyije iyo uramutse ugize icyo gushidikanya bivuga ko ucika intege ukazica n'abandi nabo murimo gufatanya
inkotanyi zitangiza urugamba muri 90 twari tumaze iminsi tubikurikira n'imbere mu gihugu twarabikurikiraga twari dufite ndetse n'imikorere yaganishaga muri iryo hinduka twese twifuzaga twari dufite n'uburyo twakoranaga n'izo nkotanyi tuzi dufite n'inshingano zacu buri wese afite kandi yagombaga gusohoza ntabwo rero twashoboraga kudohoka ni ukuvuga ngo kuri twe ntitwemeraga yuko urugamba rushobora gutsindwa kuko kubyemera ni nko kuvuga ngo ibyo ndimo gukora biraganisha ku rupfu rwanyu kandi ntawe ukorera urupfu icyo gihe twari dufite conviction twari dufite imbaraga rimwe na rimwe umuntu yanavuga ko zirenze izo umuntu yakwemera ku muntu uri muri iyo situation so twari rero turi determine tubona inkotanyi ziri ku rugamba zikora ku rugamba natwe tugerageza gushyiraho mu mbaraga zacu nkeya birumvikana ariko cyane cyane tugerageza no kumvisha abandi kumubirazinga abandi kugira ngo bumve koko icyo duharanira icyo inkotanyi ziharanira ko ari inyungu rusange atari umuntu umwe ushaka kurwana maze ku butegetsi ahubwo ari ukurwana kugira ngo uburenganzira bwa buri muntu bubashe kubahirizwa yego murakoze cyane ambasaderi Gasamagera hanyuma reka twongere dusubire mu Rwanda kwa Honorable Charles Murigande. Honorable Charles Murigande muradukurikiye? Ndabakurikiye neza. Yego nari ngiye kubabaza nti muri kiriya gihe umuntu ashobora kwibaza uburyo ishami rya gisirikare ryabashaga guhuriza hamwe n'ishami rya politiki mu gihe urugamba rwari rurimbanije. Hari icyo mwabitubwiraho? Icyo navuga ni uko urugamba rwatangijwe n'umuryango wa FPR. Yego. Ishami rya gisirikare ryari ishami ry'umuryango wa FPR. Yego. Ruriya rugamba twarwanye rero mbere na mbere rwari urugamba rwa politiki. Yego. Kuko FPR yahagurukiye guhindura imitegekere y'u Rwanda kugira ngo ibe myiza. Mbere na mbere twari twiyemeje kuba twakumvisha ubuyobozi bw'u Rwanda ndetse n'abarushyigikiye bose muri communauté internationale ko bakwiriye kwireba mu ndorerwamo bakabona ububi bw'imitegekere yabwo hanyuma bakabihindura. Ariko bose byatugaragariye ko ibyo badashobora guhinduka. Ni nayo mpamvu ubwo muri gahunda twari twarihaye yari yo kuvuga ngo tuzagerageza ibyo tugerageze kubabwira guhinduka, tugerageze kumobiriza communauté internationale bashyireho igitutu, sibye ko twasanze nk'inyuma ya Huye communauté internationale idashaka kumva ko bakwiriye gushyiraho igitutu guverinoma y'u Rwanda. Noneho turavuga tuti ibyo nibinanirana noneho tuzagira n'urugamba rwa gisirikare, nibyo twitaga option Z cyangwa se option ya nyuma niyo gukoresha imbaraga za gisirikare kugira ngo duhindure ibintu mu Rwanda. Ariko urumva ibyo byose byaturukaga mu mutwe wa politiki wa FPR. So umutwe wa politiki wa FPR nta kuntu utari guhuza n'ishami ryawo rya gisirikare kuko twese twari dusangiye intego imwe. Kandi icyo nakubwira cyo ni uko umutwe wa politiki ishami rya gisirikare ryavuye mu mutwe wa politiki. Abayoboraga igisirikare abenshi bari barabanje kuba ari kadazi b'umuryango. So
birumvikana rero ko ishami rya gisirikare n'ishami rya usibye ko nta kwita ishami rya politike kuko politike umuryango wa politike niwo wari uri hejuru y'ibyo byose, harimo symbiose, harimo gufatanya, harimo kumvikana kuri buri kintu cyose, harimo kujya inama ku buryo ibintu rero byakoretse. Nta na rimwe higeze habaho muri uru rugamba rwo kubohora u Rwanda guhangana hagati yaba umuntu yakwita abanyepolitike n'ishami rya gisirikare, kuko habagaho kujya inama iteka hamwe. murakoze cyane honorable Dr Charles Murigande. Reka noneho nanone nongere nerekeze kwa Madame Ingabire. Madame Ingabire, turacyari kumwe? Madame Immaculée, turacyari kumwe? Turi kumwe, nuko bigeraho bikagorana gusubizaho audio cyangwa se kuyikuraho, ariko ubundi turi kumwe cyane. Yego, urakoze cyane. Hanyuma nari ngiye kukubaza nk'umubyeyi, bakunze kuvuga ko bari bato ariko batari gito. Ni imvugo kenshi ikunze kumvikana no gukoreshwa ishaka kumvikanisha ko ababohoye igihugu icyo gihe bari bato, ariko ibyo bakoze byari bifite agaciro kanini. Nk'umubyeyi, Madame Ingabire Immaculée, urubyiruko rw'ubu ubona kuri uyu munsi nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi rubasha kumva u Rwanda rurimo? Simeon, urakoze yego kuri icyo kibazo, kuko ni kimwe mu bibazo byari bivuyeho. Uratwumva Madame Ingabire? Madame Ingabire, turi kumwe? Ndabona hari ugarutseho gutya turakureba. ndabumva cyane. Wansubiza noneho. Navugaga nti Yego urubyiruko rw'ubu ni kimwe mu bintu bibabaza cyane, kuko mbona batabyumva neza. Ntabwo bumva neza amateka, ntabwo bumva neza uko twebwe ababyeyi babo babayeho, kuko twabayeho mu buryo butoroshye, ariko tumenya n'uko tubyitwaramo. Reka nongere rwose mbishimira Imana n'Inkotanyi, nibo badufashije. Ariko abana bacu kenshi usanga bari mu bintu by'ibiyobyabwenge, abantu mu bintu by'inzoga, by'ububari, by'ibiki, ari byo rwose biberamo. Abatabibamo rero jyewe ku bwanjye, iyo ndebye mbona ari bo bake kurenza ababibamo, kandi ibyo bintera ubwoba. Ngira ngo mpe n'urwo rubyiruko ubutumwa, mbabwira ngo nibave ibuzimu bajye ibuntu, kubera ko uko byagenda kose bagenzi banjye bambanjirije babivuze, ba nyakubahwa ambasadazi, Masengesho babivuze. Ariko ndabivuga gute se? Reka ndebe ijambo nakoresha. Ntabwo nitutakomeza kubirwanaho bishobora kuducika. Ni ngombwa rero ko tubirwanaho rwose, tukarwanira ishyaka abatubanjirije bagize. Ndavuga urubyiruko, nanjye nishyizemo ntarirwo, ariko bakarwanira cyane ishyaka bagize. Tukavuga ibyo twarwaniye, amaraso yamenetse ni menshi, hari ayamenekeye ku rugamba, hari amenetse abavandimwe bacu bari mu gihugu, ntazapfa ubusa. Yego, murakoze cyane Madame Ingabire. Reka noneho twerekeze kwa Paul Felix Masengesho.
nawe watubwira bwana Paul ni irihe somo ubona urubyiruko rw'ubu rukwiye kwigira ku babohoye igihugu? urakoze. Amasomo ni menshi kuko nkunze kuvuga ngo igitabo cy'inkotanyi ni igitabo gifite amapaje menshi kandi umuntu wese abasha gusoma agakuramo paje imukwiye. Buriya byonyine ukurikije uko nyakubahwa ambasaderi Charles Murigande na ambasaderi Gasamagera babisobanuye aho twavuye, kuba ibikoresho byari bike, umubare w'abantu bagiye ku rugamba bagiye guhangana n'igihugu gifite inshuti, gifite amaboko aruta ayo twari dufite, ariko ikintu nakwita kwiyemeza, determination mu zindi ndimi, ni intwari ikomeye cyane yafashije. Numva ko urubyiruko rw'ubu rukwiye guhora ruzirikana izi mbaraga twakuye muri FPR zatumye abantu bumva ko nubwo bigoye ariko birashoboka, kubera ya mpamvu isobanutse yavuzwe. Iyo ufite impamvu isobanutse, imigambi yawe nubwo yaruhanya, nubwo ababyumva baba bake, ariko kwishakamo igisubizo wowe ubwawe udategereje abandi, n'irindi somo mbona rikomeye urubyiruko rukwiye kwiga. Dore ko tunabifite mu migani yacu ngo akimuhana kaza imvura ihise. Honorable yabivuze muri Gande, iyo dutegereza communauté internationale n'ubu tuba tukitegereje, ariko kwisuganya mu mbaraga nke zishoboka, kujya kwitoreza mu bindi bihugu, intego ari ukuvuga ngo reka twimenyereze ibyo dukorera abandi, tubohore abanya-Uganda, tubohore abanya-Mozambique, ariko igihe nikigera natwe tuzabohora u Rwanda. Njya nkunda kumva abantu bavuga dream cyangwa kurota kwa Martin Luther King, ariko kurota kw'inkotanyi njye mbona guhambaye cyane. Rero Immaculée yarabivuze nk'umubyeyi, hari impungenge. Hari impungenge z'uko urubyiruko rumwe rutumva, hari impungenge z'uko umubare munini tuwusanga mu bintu bidakwiye, ariko buriya mporana icyizere iyo ntekereje ko twizihiza kwibohora itariki ya 4 turangije iminsi 100 y'icuraburindi u Rwanda rwari rurimo, hanyuma ibyo bigasa nkaho ari ibintu bibiri bihabanye ariko bihuza kimwe kibi n'ikindi cyiza cyane. Urubyiruko ruri muri jenoside n'urubyiruko ruriho rubohora abari kuri iyo ngoyi, abicwa, gutanga ubuzima kugira ngo ubutange. Navuze ko igitabo ari kinini, ahari nafata umwanya munini, reka nanjye nihute, ariko amasomo ni menshi. Birasaba gusa ko abantu bajya mu gitabo cy'inkotanyi, bajya mu gitabo cya FPR bakakirambura, buri wese yabona paji imubereye, buri wese yabona paji ikwiye, buri wese yakuraho amasomo. Ndabashimiye. Urakoze cyane bwana Paul Felix Masengesho. Hanyuma dusubire muri Angola. Ambasaderi Gasamagera, hashize imyaka 27 igihugu kibohowe, ariko se iyo urebye usanga nyuma y'imyaka 50 indirimbo yo kwibohora uyu munsi iririmbwa izaba igiterwa n'abatuye u Rwanda cyangwa hari indi izaba iririmbwa? Mu Kinyarwanda bajya bavuga ngo ushize impumu ngo yibagirwa icyamwirukanaga. Ubu se uyu munsi twavuga ngo twashize impumu, ubu twavugaga ngo icyo twibohoye n'icyo n'impamvu twibohoye, ibyo bintu byararangiye, twageze aho tugomba kujya, turadamaraye. Njye nemera yuko atari byo. Cya mbere intambara yahinduye isura,
ubu tugomba kurwana inkundura ikomeye mbere na mbere yo kugira ngo dusigasire ibyo twagezeho nyuma yo kwibohora ku rugamba, nyuma yo kwibohora ingoyi ya miyoborere itari ihwitse. Dufite intambara ihoraho yo kurwana ku bitureba no kureba n'ibireba igihugu cyacu n'iterambere ryacyo. Tugomba kumenya ibiri imbere, tugomba kureba kandi kure. Iyo tuvuga ibiri imbere ntabwo tuvuga iby'ejo cyangwa umwaka utaha, turavuga vision 2035, 2050, 2063. Ntibibe amagambo tukabivanamo ibikorwa bihora bituma kuko dusigasira kwa kwibohora twagize. Ikintu cya mbere dufite kinakomeye tugomba kwitaho ni uguhindura n'imyumvire. Buriya iyo tuvuga ngo twakize ingoma y'abajenosideri, ese icyo gitekerezo cy'ubujenosideri twagisimbuje ikihe kindi? Muri transformation, mu mihindukire y'igihugu haba, ngira ngo ibi nta nubwo ari na quotation nkora cyangwa ndabivana gusa mu buryo umuntu akurikira kandi yumva. Hari ibintu twita imigenzereze myiza, imikorere myiza. Umuntu bakakubwira bati nyamuntu ujye witwara utya, jya ukora utya, jya ugira isuku, ujye umenya kurwana ku mutekano wawe muri quartier aho utuye. Imigenzereze myiza nk'iyo ivamo akamenyero, abantu bakabimenyera. Aho wicaye ukagira kumbuguye. Aha tugenda muri ibi bihugu tubamo ntabwo necessairement bagira isuku nk'iyo tugira iwacu. Njya niyo tuva ntoragura agasashe ka plastique mu muhanda. Kubera iki? Kuko byajemo akamenyero mu mutwe wanjye, muri mindset byajemo. Iyo urenze iyo stade ukagera aho ubihindura indangagaciro, kavuga ngo ibi bintu nibyo bigomba kundanga. Yego. Utera indi ntambwe noneho uko ukageraho bihinduka umuco. Icyo gihe uba wahinduye, uba wibohoye, uba watransformye igihugu cyawe. Igihe za ndangagaciro, ya mikorere myiza yavuyemo akamenyero, abantu bose bakabimenyera, kakamenyero kakavamo values, indangagaciro zibaranga nk'abanyarwanda. Noneho za ndangagaciro zikaba embedded mu buzima bwa buri munsi, zikavamo umuco, culture yanyu nk'abanyarwanda. Ibi ngibi nta n'ubuhanga buhanitse burimo. Abanyarwanda bari babifite kuva kera. Wajyaga kurambagiza umugeni ariko umuziho ya mikorere myiza, kwagira isuku. Ariko abageni baturutse mu gace kanaka bikazageraho biba bakamenyera abantu bakavuga bati kuri iriya musozi hava abageni beza, abantu bakabimenyera. Ariko noneho na wa musozi na ka gace beza kazakaviramo indangagaciro zo kugira urugwiro, kumenya kwakira abantu. Nugenda ukagera ku gasozi runaka bazakwakira neza, aba bantu beza bagira urugwiro, bagira imico myiza. Ariko noneho bikazavaho abantu bubaka ingo zabo n'abandi baturutse ku wundi musozi kuko babaziho ya mico myiza. Bavuga bati umugore w'ibunaka araza kubaka. N'urugero muhaye rw'uko ibi mvuga ari ibintu byari bisanzwe mu muco wacu w'ikinyarwanda. U Rwanda dukwiye kurugezaho rurangwamo abageni ko ariko duteye, ko ariko tumeze. Ibyo rero mindset kugira ngo tuzayigeze kuri urwo rwego ni ibintu bihoraho. Ngira ngo ambassador nawe bavugaga yuko transformation ntihagarara. Ndeka noneho nsubire mu kibazo wambajije, kwibohora ntibihagarara. Ntabwo bihagarara, twaribohoye nibyo, dufite aho tugeze, tugomba gusigasira ibyo tugezeho kugira ngo tuzabihinduremo wa muco uzahora uturanga buri gihe. Bizadutwara igihe, ntabwo nzabibona yewe, ndashaje ndakuze, ariko umwuzukuru wanjye cyangwa umwuzukuruza wanjye azabe muri icyo gihugu
cyabohotse kibohoye kandi kitazasubira inyuma ku byo cyagezeho nyuma yo kwibohora. yego murakoze cyane ambasaderi Gasamagera. hanyuma honorable Dr Charles Murigande, mwebwe musanga hakwiye gukorwa iki kugira ngo icyo mwaharaniye kitazasibwa? urakoze Muhumuza. mu by'ukuri ambasaderi Gasamagera yaravuze neza ibikwiriye gukorwa. yego ni ibyo guhindura nyine imyumvire, imitekerereze, imikorere y'abantu, yego ku buryo tugira undi muco mushya. umunsi twashoboye gukora ibyo ngibyo, ibyo twaharaniye tuzaba dufite nka garanti y'uko bitazasubira inyuma. utangira wabajije ngo ese mu myaka 50 bazaba bakivuga kwibohora? ambasaderi Gasamagera yabisubije neza avuga ati kwibohora ni process, izakomeza, ni transformation, ariko of course abazigisha amateka ntabwo bateze kwibagirwa igikorwa inkotanyi zakoze zivana u Rwanda mu kangaratete rwari rurimo, zigatangira uru rugendo rwo guhindura imyumvire, imitekerereze, imikorere y'Abanyarwanda kugira ngo twubake umunyarwanda mushya urangwa n'indangagaciro zajyaga ziranga Abanyarwanda b'imfura, Abanyarwanda b'inyangamugayo, kuko ntabwo inkotanyi arizo zahimbye ijambo imfura, ntabwo arizo zahimbye ijambo inyangamugayo, ariko ibyo bintu byari byarataye agaciro. turabigarura mu Rwanda kugira ngo bibe ari byo foundation twubakiraho. kuko burya kuba inyangamugayo ni ikintu gikomeye cyane. yego ni naho hava izi ndangagaciro zose ubona dufite duteza imbere, ari izo kwigira, ari izo kugira agaciro. kuko umuntu w'inyangamugayo, umuntu w'imfura arigira, akagira agaciro, akarwanira agaciro, agakunda igihugu cye, akacyitangira. ibi nitubikomeza bigashinga imizi mu Rwanda, ndahamya ko rwose ibyo twarwaniye tuzaba tubigezeho, nako n'ubundi twabigezeho. hazaba hasigaye gusa gukomeza ikizabibungabunga. ikizabibungabunga ni iyo mitekerereze mishya, ni iyo myumvire mishya, ni iyo mikorere mishya. yego murakoze cyane honorable Dr Charles Murigande. hanyuma tugaruke kuri Madame Ingabire. umuntu yavuga ko kwibohora bikubiyemo no kwibohora ingoyi y'ibibi byabanje byanakorwaga kandi n'abayobozi bari bayoboye igihugu mbere ya jenoside yakorewe Abatutsi. Dr Charles Murigande abivuzeho, avuze ikintu cy'ubunyangamugayo, nawe wabikurikiye, ariko ndifuza kubabaza ni icyo uvuga ku bayobozi bamwe usanga nyuma y'imyaka 27 nabo bagifite imico mibi idindiza iterambere ry'igihugu, bagatuma kubohoka tuvuga uyu munsi tutarakugeraho nk'uko yifuza? ngira ngo aracyari kuri mute Madame Ingabire. ngira ngo urakandaho uve kuri mute ko ntabwo turi kukumva. urakoze, excuse me, byari byanze kumvaho. Anyway, urakoze.
ikibazo ubajije ni cyiza ngira ngo na Dr Honorable Murigande amaze kukivugaho koko mu by'ukuri icyo nibaza kuri abo bayobozi badafite indangagaciro badafite ubunyangamugayo badafite indangagaciro nyine z'umunyarwanda mwiza ushaka kubaka igihugu kuri jyewe ibyo biroroshye actually ntabwo uriya ari umuyobozi njye ntabwo mwita umuyobozi rwose muraza kumbabarira ashobora kuba ari muri position imugira umuyobozi ariko ku bwanjye si umuyobozi kuko jyewe umuyobozi ni umuntu biterwa n'uko ameze biterwa n'uko ari biterwa n'uko witwa kuba rero wenda warabaye appointed muri iyi position runaka ntabwo jyewe nkwita umuyobozi kubera icyo buriya hari n'abantu babaye muri parliament ntigeze nita honorable na rimwe kuko ku bwanjye numvaga batari honorable so nibwira ko ngira ngo simbizi ariko abanyarwanda twese ariko ninde muntu utarakwiye isomo koko mu mateka y'iki gihugu ninde muntu utarakuye isomo mu buhunzi twese twaciyemo kuko rega abanyarwanda twese twarahunze somehow n'utaragiye wenda hanze y'igihugu ni nabo bake by the way ariko bagiye bavuga inyungu zabo umuntu utarabikuye mu isomo afite ikibazo gikomeye cyane ni nayo mpamvu ubona niba nkurikira kuri Twitter n'ibindi biganiro niba nkora kuri social media aba bantu bavuga ngo bari hanze ni hanze nyine burya hanze si iwacu bari hanze beha kwivugisha ibyo bashaka byose ndabareba nk'abasuzugura cyane nkavuga nti nta bwenge kuko iyo uri hanze nyine uri hanze none se wumva uri mu nzu se iyo hari ahantu uba hanze cyangwa ukaba mu nzu ni iwanyu hanze ni ahatari iwanyu nabo ndabareba ibyo babizi akanasuzugura cyane ababwira ntabwo muzi ibyo murimo ntimuzi ikipe mukina nazo so rero ni ukuri abantu bitwa ko ari n'abayobozi ndavuga abayobozi bo mu nzego za leta sinvuga abayobozi bishyizeho ngo bafite amaguverinoma akorera mu buhungiro n'akorera hehe nyine ni ibyo byo biri aho biratandukanye ndavuga abayobozi bari mu nzego zemewe atari amashyaka ataremerwa birirwa bavuga ngo ni abayobozi b'amashyaka runaka tuzi neza itegeko rivuga ko umuyobozi w'ishyaka ari uyobora ishyaka ryemewe n'amategeko tuzi neza ko nta guverinoma ikorera mu buhungiro bibaho abo bandi baba bari muri sisitemu ariko ugasanga bafite imyitwarire ntamenya uko mvuga nyine ni ukuri ndagira ngo mbabwire bahise ubuzima kuko yewe ni uko mbyumva iyo niyo myumvire yanjye kandi ndahamya ko ariko gusa urakoze yego madame Ingabire hanyuma reka noneho tugane ku musozo w'iki kiganiro ariko kandi mbere y'uko dusoza buri umwe mu masegonda wenda makeya ashobora kuba hari icyo yakongeraho cyangwa se ubutumwa ashobora gutanga dusoza muri kino kiganiro reka duhere kuri ambasaderi Gasamagera mbere y'uko dusoza hari icyo mushobora gusorezaho muri kino kiganiro urakoze muhumuza ibiganiro nk'ibi njye mbabazwa nuko biba bigufi uko byari bigeze aho biryoshye ariko nibyo ntigahora mu itama yewe gusa ndashaka kugarukira ku ngingo nk'eshatu ndagira vuba icya mbere ni ukumenya aho tugeze twaribohoye igihugu cyarabohowe turibohora igihugu kiriyubaka turacyubaka ariko byose byaturutse ku buyobozi bwiza twagize ubuyobozi bwiza twagize mu gihugu cyacu tutabiciye no ku ruhande dufite umuyobozi w'intangarugero
n'ibi bihugu tubamo abantu bose baba batubwira bati mwazamudutije mwazamuduhaye natwe nibura nk'amezi angahe, ariko icyo baba bashaka kuvuga ni ukuvuga ishingiro ry'ibyiza twagezeho n'ubu ngubu turimo tugenda tugeraho bituruka ku buyobozi bwiza twagize. Perezida Paul Kagame aho agejeje igihugu cyacu mu kireberera imbere n'abo afatanya nabo, tugomba kurwanira no guharanira yuko ubuyobozi nk'ubwo butavaho buhungabanya iyi nzira urugendo turimo. Ikindi ni uko iyi transformation y'igihugu cyacu ishingira kuri ya ntego ikomeye twari dufite mu gihe cyo kwibohora. Iyi transformation ihoraho, izahoraho. Tugomba rero kumenya gushyira hamwe ibyiza bivamo kugira ngo tubirengere, tutazabaho tunabyibagirwa dusubira inyuma. Ikindi, guharanira impinduka nziza ihoraho, tugakomeza kuyishyigikira, cyane cyane urubyiruko rukabigiramo uruhare. Urubyiruko ni rw'ejo ruzaba ryo, urubyiruko niyo maboko dufite. Abasaza nkanjye turagenda tuvamo, ariko urwo rubyiruko ni rw'ejo ruzaba ruri ku ruhembe, ruzaba ruri ku isonga rw'ubuyobozi bw'iki gihugu cyacu. Nicyo rero navugaga, imiyoborere transformation igomba guhoraho, duharanira impinduka nziza, tunayishyigikira kandi turwana ku byo twagezeho kugira ngo tutaza gusubira inyuma. Bimwe duhora twumva hanze, abajomba ibikwasi bavuga ibyo bishakiye. Nyavuga ko bavuga ibyo bishakiye. Madame Ingabire we aranabyatuye atabo simbafata nk'abayobozi, ntawe uzababuza kuvuga niwe ajya bavuga, ariko igisubizo cyacu ni kimwe, ni ugukora tugatera imbere, tukubaka igihugu cyacu, ibindi tukabyima amatwi, bazavuga nibagera aho ngaho barambirwa bacece. Murakoze. Murakoze cyane namwe Ambasaderi Gasamagera. Hanyuma Honorable Dr Charles Murigande, namwe hari ubutumwa mushobora gusorezaho muri kino kiganiro mbere yuko dusoza? Mu by'ukuri Ambasaderi Gasamagera yaravuze ibyangombwa by'ingenzi, ariko ntawabura kugira icyo yongeraho. Ikintu navuga cya mbere ni uko dufite impamvu yo gushima Imana, kuko Imana yaduhaye ubuyobozi bwiza pe. Kandi nyine nk'uko Ambasaderi Gasamagera yari abivuga, abantu bose barabibona. Iyi mpinduka, uku kwibohora, uku gutera imbere ubutitsa, bituruka mu buyobozi bwiza. Icyo rero nshimira ubuyobozi bwacu, cyane cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ni uko azi neza ko abariho uyu munsi, nk'uko Gasamagera yari abivuga, dufite igihe gito cyo kubaho. Byanze bikunze igihe kizagera twipfire. Ni byiza, ni ngombwa ko tuba twateguye abantu bazakomeza urugendo twatangiye. Ikintu ubona hano mu Rwanda gikomeye kandi dukwiriye gukomeraho, ni uko ibikorwa byose hano mu Rwanda bishyiramo urubyiruko. Nta nama ikomeye ya hano mu Rwanda udasangamo abantu bakiri bato, urubyiruko. Ari inama z'umushyikirano, nubwo abantu baba mu nzego, n'ubundi inzego zose zibamo urubyiruko, ariko habaho ubushake bwo gushyiramo urubyiruko. Ari yewe n'inama z'umwiherero w'abayobozi, habamo abatumirwa. Hari urubyiruko ruza kuko ruri mu nzego, ariko hari n'abandi batumirwa kuko ejo n'ejo bundi bazaba bari muri izo nzego, kugira ngo bategurwe hakiri kare. Mu nama za RPF nk'umuryango uyoboye kino gihugu, engine ya sosiyete y'u Rwanda,
nibura 1/2 cy'abari mu nama ari za biro politiki ari NEC, haba harimo nibura 1/2 cy'abantu bari munsi y'imyaka 35. Ibyo bivuga iki? Bivuze ko abayobozi b'ejo n'ejo bundi bariho bategurwa uyu munsi, bikaduha icyizere cy'uko ibyo twarwaniye ntawe uzabisubiza inyuma, kuko urwo rubyiruko dufatanyije kuyobora igihugu rusobanukirwa neza urugendo twagenze, rusobanukirwa neza icyerekezo dufitiye u Rwanda, ku buryo uyu munsi niyo twavuga tutireka twigendere. Abasoma Bibiliya, hari umugabo witwaga Simewoni ngo yabagaho ategereje kuza k'umwami Yesu, noneho bamuzanye mu rusengero amubonye aravuga ati rwose ubu nakwigendera kuko umucunguzi yabonetse. Natwe iyo tubona urubyiruko ruriho ruzamuka rugenda rufata responsabilité mu nzego zose z'u Rwanda, usangamo urubyiruko, ugeraho ukumva umutima ufite amahoro, uvuga uti niyo umuntu yakwigendera, u Rwanda ruri mu maboko y'abantu bateguwe neza, bazakomeza urugendo twatangiye. Icyo rero nicyo navuga, urubyiruko rwumve ko rwose ibyakozwe ari ibyabo kandi ari responsabilité yabo cyangwa se inshingano zabo zo gukomeza urugendo, zo gukomeza kurinda ibyagezweho no gukomeza babyubakiraho, kandi bareba kure. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yavuze ibintu 3 bikomeye byadufashije muri uru rugendo rw'imyaka 27. Nuko twahisemo kuguma hamwe, twunga ubumwe, turiyunga, tuguma turi abanyarwanda, nubwo ibyari bimaze kubaho ari jenoside ubundi yari ikwiriye kudutanya, ariko duhitamo neza kuguma turi abanyarwanda no kubaka ubumwe bw'u Rwanda. Duhitamo no gukorera mu mucyo no kubazwa ibyo dushinzwe, kandi duhitamo no kugira indoto ndende. Ntabwo twireba nk'agahugu gatoya kagomba kuba gakene buhoro, oya, twireba nk'igihugu gishobora gukira, nk'uko Singapore turayiruta ubunini ariko yarakizira mu bihugu bikize cyane mu isi, natwe tukabona ko ari ibintu bishoboka. Iyo vision cyangwa se icyo cyerekezo, ubwo buryo bwo kubaho Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yaduhaye nk'abanyarwanda, tubisigasire, ari abato, ari abakuru, ari abasaza, twese dusigasire icyo cyerekezo kandi tugikorere, byanze bikunze tuzakigeraho. Murakoze. Murakoze cyane Honorable Dr Murigande. Hanyuma Bwana Paul Felix Masengesho, namwe hari ubutumwa mwasorezaho mbere yuko tugana ku musozo muri kino kiganiro? Bwa mbere nagira ngo nongere nifurize ari abo turi kumwe n'abanyarwanda bose muri rusange umunsi mwiza kandi mukuru wo kwibohora, kuko ni umunsi unezeza, kugira ngo nibura ayo matunda akomoka ku mbaraga z'abayobozi bacu batuyoboye muri iyi processus yo kwibohora, dukomeze tunezezwe nuko nibura dufite Paul Felix Masengesho, uratwumva? kugira ngo habayeho ikibazo hari cya connection. Uratwumva neza Masengesho? Ntabwo ari kutwumva, ariko ubwo mu gihe dutegereje ko agaruka, reka tujye kwa Madame Ingabire Immaculée. Madame Ingabire, hari ubutumwa mwasorezaho muri kino kiganiro mbere yuko tugana ku musozo nawe? Urakoze Simeon. Ndasoreza ku butumwa bworoshye cyane kandi bugufi. Bya mbere ndahamagarira urubyiruko rwose, kuko
ngira ngo honorable igihugu Dr. cyiza Ambassador muri Uganda arabivuze ko urubyiruko arirwo tuzasigira iki gihugu. Twebwe turiho tubyina tuva musibye ko jyewe numva ntihuta cyane, ariko bamenye ko ari inshingano zikomeye cyane zidakinishwa. Buriya nyakubahwa perezida wa repubulika nk'umuntu ureba kure aravuga ati urubyiruko, nanjye ndabyemera ndanarukunda cyane, ariko narwo ni rube responsable rwumve ko hari icyo rusabwa kandi kigomba gukorwa, bave muri biriya byose bindi by'amayoga, by'ibiyobyabwenge, imogi n'ibindi, baharanire kubaka iki gihugu kuko ni inshingano zabo, nabo bamenye ko tutagomba gutakaza ibyo twagezeho. Actually jyewe n'abandi banyarwanda bose bagenzi banjye ndababwira ngo nibareke dusigasire ibyo twagezeho, kuko ibyo twagezeho byaravunanye, kosti yari nini cyane, twatakaje abantu benshi, ubuzima bw'abantu, amaraso yamenetse ni menshi, twemere ko tugomba kubisigasira, nta kundi byagenda. Nkarangiza rero nifuriza abanyarwanda bose umunsi mwiza wo kwibohora, ko ari umunsi umunyarwanda wese yavuye ubuzima akagihomba. Murakoze Madame Ingabire. Hanyuma bwana Paul Felix, hari habayeho akabazo ka connection ariko wari uri musoza, ngira ngo wasubiramo mu ncamake dusoza. Nari ntangiye nifuriza buri wese mpereye kuba turi kumwe hano mu kiganiro umunsi mwiza wo kwibohora, kuko ni umunsi ukomeye w'umunezero, ko ibyaharaniwe twabigezeho ku kigero gishimishije, nubwo nk'uko twabivuze urugendo rugikomeza. Ndaboneraho n'umwanya wo gutanga ubutumwa mvuga ngo imihigo yacu irakomeje. Ngira ngo connection yamuguye, ariko twari turi kugana ku musozo. Reka ubwo hano aba ariho dusoreza. Nshimire mwe mwese mwadukurikiye muri kino kiganiro, hanyuma ariko kandi mbibutse ko muri kino kiganiro kuri wacu cya none twagarukaga ku nsanganyamatsiko igira iti kwibohora nyako gukwiye kuri buri munyarwanda ni ukuhe. Nshimire cyane abatumirwa twabaye muri kino kiganiro. Reka nshimire abatumirwa twabanye muri kino kiganiro. Twari kumwe na Ambasaderi Werarisi Gasamagera, akaba ari ambasaderi w'u Rwanda muri Angola. Ambasaderi Werarisi Gasamagera, mwakoze kwitabira ubutumire muri kino kiganiro. Murakoze cyane One Nation Radio. Twari kumwe kandi na Honorable Dr. Charles Murigande, akaba twavuganaga aherereye mu Rwanda, akaba yari umusesenguzi nawe wadufashije gusesengura neza iyi ngingo twagarukagaho. Mwakoze cyane Honorable Dr. Murigande kwitabira ubutumire bwacu. Mwakoze cyane kudutumira, kandi reka dukomeze twifurize abatwumva umunsi mukuru wo kwibohora mwiza. Urakoze cyane. Twari kumwe kandi na Madame Ingabire Marie Makire, akaba ari umuyobozi wa Transparency International Rwanda, nawe twavuganaga aherereye mu Rwanda. Mwakoze cyane Madame Ingabire kuba mwitabira ubutumire bwacu. Yamaze kugenda. Hari yamaze kugenda, ariko nanone nshimire cyane bwana Paul Felix Masengesho, nawe twabanye muri iki kiganiro. Mwakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu bwana Paul Felix. ngira ngo hari nawe connection byanze, ariko nawe turamushimira cyane. Mwe mwese rero mwadukurikiye mukadutiza amaso yanyu ndetse n'amatwi mukadutega amatwi, mwakoze cyane. Reka mbabwire ko ahariho dusoreje ikiganiro, igihe wari wakibateguriwe nakibagejejeho. Nitwa Simon Muhumuza, naho utaha. Bye.